Henshi watsitayuka imbere y'abantu. Amahirwe menshi nuko havaguyemo umwe akazi kakubwira ngo komera ndetse akaba ari unwaje kukwegura. Niwitsamura aba hari uwoza kubwira ngo urakire. Mupfushe umuntu ntabwo uzabura uwo kwihanganisha ugufate mu mugongo ngo yagutabara. Muri uyu mwaka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangije miliyari 46 z'amadolari ya Amerika agomba gukoreshwa mu bikorwa by'ubutabazi no gufasha abababaye. Hagati y'umwaka 2013 na 2018 Amerika yatanze miliyari 330 zo guha ubutabazi mu buryo no gufasha abababaye. Uyu mwaka ku isi yose hatangwa amamiliyari y'amadolari yo gufasha abababaye mu bitaro, mihanda ndetse n'ahandi hose hari bashobora. Hari abantu batanga ubufasha ku babukeneye igihe icyo ari cyo cyose. Hari abantu bakunda gufasha abandi ku buryo ashobora no gushyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo atabare umuntu uri mu bibazo. Kubera iki? Abasirikare bari ku rugamba bamwe muri bo baba babizi neza ko ashobora kwishora mu rufaya rw'amasasa, abizi neza ko ashobora gupfa ariko agatabara mugenzi we. Ubaye ufite inzara, urwaye cyangwa ukeneye ubundi bufasha ubwo aribwo bwose, ukabyuka mu gitondo ukagenda mu muhanda, amahirwe ahari menshi. Ni uko byanze bikunze uzataba ubonye ubwo bufasha. Bivuze ko mu miterane karemano y'abantu bifitemo ubwo bubasha n'ubushobozi bwo gufasha abandi. Niba ari byo se, umuntu w'umugira neza ugira impuhwe cyane kandi agakunda gufasha, afasha abantu bose cyangwa hari imirongo ntarengwa agomba kugenderaho y'abantu atazi, mbahaye ikaze. Ugiye kubona ko gufasha abantu atari umwihariko w'abantu gusa, hari n'izindi nyamaswa zo mu ishyamba zizi gufashanya hagati yazo ariko ku yihe nyungu? Ubundi umuntu ukunda gufasha no gutabara abandi wakuramo iyihe nyungu? Yo abikora ari icyo ashingiye cyangwa hari indi nyungu abategereje? Hari zimwe zitarutse ku muntu yafashije gusa cyangwa se bigaturuka ku wundi muntu ku ruhande, yaba bikekura ku bw'inyungu cyangwa nta zindi nyungu ategereje. Ububasha bwo gufashanya hagati y'abantu hari ibyagize ibinyabuzima byarushije ibindi bizima guhirwa muri iyi si kugeza bitangiye kwitegeka. Mbahaye ikaze muri kiganiro. Ikaze. Buri wese muri twe umubiri we wubatse ku buryo asa n'utegetswe gukunda abana be n'abandi bantu mu muryango wa hafi mu buryo buhoraho. Mu myaka 25 ishize abashakashatsi mu birana n'ibisigaratongo byakoze ubushakashatsi mu bice byinshi byo mu majyepfo ya Bufaransa, ahazwi nk'ahariho habaye abantu ba mbere mu myaka myinshi ishize isi itaratangira guturwa cyane. Mu myaka ya vuba aba bashakashatsi bavumbuye bimwe mu bisigaramatongo bigaragaza uburyo abantu bakigera muri iyi si. Nabo bari bafite ubwo bubasha, ubushake n'ubushobozi bwo gufashanya hagati no yabo ndetse no gutabarana. Bivuga ko mu myaka 1200 ishize aha mu majyepfo y'Ubufaransa ari bumwe mu bantu habaye abantu bwa mbere, kandi bigaragazwa bwa mbere n'ibishushanyo bihari mu buvumo bwahitwa Lasco mu majyepfo y'iki gihugu. Kimwe mu bisigara amatongo biherutse gufumurwa muri iki gice cy'Ubufaransa ni urwasaya rw'umuntu bivuga ko yapfuye mu myaka 1200 ishize. Uru rwasa bararupimye baza gusanga amazi y'umu amenyo y'uyu muntu yari yarakutse yananashizemo mbere y'uko apfa, bivuze ko hari imyaka yabayeho atagira amenyo. Muri iyi myaka abantu batungurwa no guha igi babyaga inyama zikomeye, kuko amenyo agashiramo muri iki gihe abantu bari batunzwe n'inyama gusa. Bishobora kuba byari nk'igihendo cy'urupfu kubera ko nta bundi buryo washoboraga kurya. Birashoboka ko nyiri uru rwasaya rwasanzwe aha ngaha mu majyepfo y'Ubufaransa yamaze igihe kinini agaburirwa ibiryo yakanjakanjiwe cyangwa se biseye kubera ko nta menyo yari akigira. Ubu ni ubugira neza bushobora kuba bwarabeshejeho uyu muntu kugeza yishwe n'ikindi kintu. Niba uri kubimeze rero, ibintu byo kugira neza cyangwa se byo gufashanya hagati y'abantu ni ibya kera. Twibwe abantu ni twebwe twabayeho ubuzima bwose dufite umuco wo gufasha abari mu bibazo biruta ibyacu. Gufasha cyangwa se kwitangira umuvandimwe cyangwa umubyeyi bisa nk'aho twabigize itegeko cyangwa inshingano. Gusa uru rwego bigeraho
bitakorwa n'uwo ari we wese ariko muri internet umunaga bafite isano no gutabara umuntu uraza kubona inkuru nyinshi zivuga ku babyeyi bagiye biyahura mu nzasa z'intare kandi izindi nyamaswa z'inkazi zibagamije gutabara abana babo bari bari kuribwa n'izo nyamaswa imwe muri izo nkuru yanditswe na Cecile de Blesse mu 1996 umubyeyi witwa Gasinga Papelomède yari kumwe n'abana be batatu batembera ku ndogobe hafi y'abitwa mu Boston muri Canada hari ahantu mu ishyamba ubwo pema iyi ni imwe mu nyamaswa z'inkazi nk'ina n'icyatsi bisamagwe yabatunguraga igasingira indogobe yari iriho umwe muri abo bana batatu w'umuhungu witwa Steve Claude wari ufite imyaka 6 y'amavuko muri icyo gihe uyu mugore afite imyaka 26 yabonye umwana we atangiye kuribwa n'icyo kinyamaswa yahise gisimbukira nta ntwaro afite nta n'ikindi kintu afite undi mwana w'umukobwa witwaga Melissa Pelle ibi yarabirebaga cyane yabikoze atari babitekerezaho bisa nkaho yibwiraga yuko nta kintu ari bube byamujemo gutyo gusa kugira icyo akora ku byari mbere kuba muri ako kanya icyo gihe ashikuje ishami ry'igiti aho ku ruhande aragenda kubitanya nyamaswa irekura ukuguru k'umwana iba ari wisingira abana be yasa basaba kwirukanka cyane bagahunga bakajya kure bajya gushakisha ubutabazi bwaje kwagira mu gihe kirenga isaha yose mu byo yakirwana n'iyo ntare ariko byasaga nk'aho yacitse intege cyane inyamaswa barayirashe bamujyanye kwa muganga agwa mu nzira birasa nk'aho yari ategereje kumenya niba abana be bakiri bazima ubundi akabona kwigendera mu kwishyura ku nyamaswa y'inkazi nk'intare uyu mubyeyi yasa nk'uwagaragaje ububasha buri mu bantu ingufu zirimo bagure benshi bo muri iyi si zo kurinda abana babo uku niko inyamaswa zinshi ziremye kurinda abana bazo ibi biri karemano ari niyo mpamvu ngiye itakwihanganira kukubona ukora ku nyana yayo mu buryo ubona ko utanyura nako bimeze ku mbwa injangwe n'izindi nyamaswa ku muntu ho urukundo ku bana be rurenze urw'izindi nyamaswa zose zibaho bitekerezwa ko kuba bifite igihe kinini kugira ngo umuntu abyare ari kandi akaba byara abana bake ugereranyije n'izi nyamaswa ariyo mpamvu yagiye gukora igishoboka cyose ngo arinde umwana we gutwita umwana amezi 9 yose ni ikintu kimwe ariko kumurera kugira ageze igihe cyo kwiyitaho byo nta kandi kazi gakomeye cyane katoroshye nta yindi nyamaswa muri iyi ngiyi ko igorwa no kurera nk'uko abantu barera ikindi umwana w'umuntu avukana intege nkeya cyane ku buryo bagomba guhabwa ibintu byose kuva ku konswa kugeza ku gukurwa ahantu hamwe ajyanwa ahandi nta n'ubwo bashobora kwibarangura ngo byibuze ko uru rugero rwasaba imitire 5 umusize wenyine mu gihe cy'amasaha make ugarutse ubwo nyine ubumukato rwo gupfa ntabwo ari bwikuraho izi ngufu zose n'umuhate bisaba kwita ku mwana ibyo byongera urukundo abantu bakunda abana babo ku buryo yakwitamika icyo cyose yakitangira kikamuhita no kugira ngo kimuhitanire umwana hari umwana muzajya impaka ku mpamvu arenda umwana we cyane akakubwira ko yamugiriye ku kisi amamiliyoni y'imyaka tumaze kuri iyi si byara kurera kosa twese yaduhinduye ababyeyi buze urukundo n'impuhwe niryo zina ubwaryo umubyeyi risobanura ubuntu wabyaye ariko mu mitwe yacu harimo ishusho y'umuntu mukuru wuzuye impuhwe n'urukundo kandi uzi kurera ku kanya umubyeyi akimara kubyara n'umubiri we bihita bimufasha kwihuza kwisanisha no gukunda urwo ruhinja urufunguzo rw'uru rukundo umubyeyi akunda umwana we ruri munsi y'umuro witwa izindi nyamabere zose ugusitotsine umubyeyi uri kubise hari ubwo ababara ari muri ako kanya ashobora kwibaza impamvu yafashe icyemezo cyo kubyara akumva arakariye umugabo wamuteye inda ndetse muri ako kanya ukamubaza niba azongera kubyara atabitekerejeho kabiri agahita akubwira uti sinzongera kubyara mu masegonda make akimara kubyara umwana akarira akamukubita amaso muri ako kanya ubwonko bwe buhita busubira mu isembure igera kuri 5 icyarimwe hari uyu nguwo agusitotsine uyu ni umusemburo w'urukundo uyu musemburo wo ugomba kuvubuka hakiri kare kugira ngo ifashe inzira umwana ari bunyuremo uyu musemburo uva kuyongera urukundo kubera ko unavubuka iyo abana bari gukora imibonano mpuzabitsina mu kuvuga ko wawe nyuma yo kubyara bituma umubyeyi adakomeza kuva
kandi ugasumekira umubyeyi no kumva wakunze uwo mwana akumva afite ubushake butagira ingano bwo kumwonsa. Undi musemuro wa kabiri uhita uvubuka mu mubiri w'umuntu umwana akigimara kugera ku isi witwa Peter and Franz. Uyu ni umwana witwa umusemburo w'umunezero. Uyu ni umusemburo ukora akazi ko kugabanya ububabare igihe usitaye ukaba uri kubabara. Hari igihe hacamo akanya gato cyane ukumva ntabwo uri kumva ububabare, ariko muri ako kanya bushobora kugaruka. Kandi akazi kaba gakomeye kaba gakozwe n'umusemburo witwa Beta Infants. Uyu avubuka mu bwonko bw'umubyeyi akimara kubyara. Muri ako kanya agahita ahagarika guha agaciro k'ububabare, ibyo bita kuruhura mu mutwe. Kumva aramukunze cyane akimara kumugeza ku isi, bimwe yatekerezaga mu kanya gato kuko atazongera kubyara. Niyo ngiye kubyibuka. Indi musemburo ihita ivubuka uyu mubyeyi akimara kubyara, hari uwitwa Epinephrine n'uwitwa Norepinephrine. Banayita imisemburo y'ibineza neza y'umunezero. Banabayita Fetal Flight Hormones, rwana cyangwa guhunge. Iyi misemburo ibiri yose ivubuka mu gihe cya nyacyo iyo umuntu afite ubwoba, yahangayitse, yashonje, yakonje, niyo yishimye. Iyi misemburo ivuka mu bwonko ku ngabo nini zikura ahantu batisanzuye, cyangwa ari abantu udashaka kuba ari bukumvikirize cyangwa bakakubona. Umubyeyi akimara kubyara, umubyeyi akimara kubibona ko abyaye, iyi misemburo ivuka ari myinshi igamije gutuyisha ubwonko bwe no kumwongerera ingufu, bigatuma yibwira ko uwo mwana amaze kubyara afite imbaraga zirutse izindi. Gutyo ibinezaneza biraza. Undi musemburo uvuka gato nyuma yo kubyara ni uwitwa Prolactine. Uyu we waratangiye kuvumbuka igihe umuntu atangira kuba we ari kuva mwinshi cyane yamaze kubyara. Madeline Holm bawita umusemburo wa mama. Iyi misemburo yose tuvuze nituma umubyeyi afata impumuro y'umwana we, kandi buri gihe yumvise impumuro ye ubwonko bwe buti burekura oxytocin nyinshi. Murebe ko musemburo bavuga ko ari urukundo. Iyi ni imisemburo ivuka mu bwonko bw'umugore ukimara kubyara, ariko ivubuka ryayo yariganyije kumuhuza n'uwo mwana ku buryo ubuzima bwe bwose ashobora kuzakora icyo cyose kugira ngo arinde uwo mwana. Ni imisemburo ivuka mu bwonko bw'umugore ariko no mu bwonko bw'umugabo hari havuka mike. Umugabo wumvise inkuru y'uko amaze kuba umupapa nawe ubwonko bwe buhita buvura umusemburo w'ako kanya ujya gusa na oxytocin ariko witwa vasopressin. Uyu nawe usunikira umupapa mushya kumenya impumuro y'urwo ruhinja. Bivuga ko ikimara kuvubuka umuvuduko w'amaraso y'umwana ndetse n'umuntu ko uyu mupapa, bituma uwo muntu niba yagiraga amahane ahita yumva atuje kandi umubiri wo kuzura amatsiko yo kumenya n'uwo muntu muto uba ugiye kwitwa izina rye. Uzababona bajyanye indabo ku bitaro. Ibi bintu byose no mu mubiri w'umuntu byongera urukundo mu bana be, kugeza ubwo ashobora kwica cyangwa kwemera kwicwa kubera bo. Bigomba kuba ari nayo mpamvu umubyeyi ashaka gukomeza gufata umwana we, n'ubwo yaba ari umwana ukomeza kuba umwana, niyo yaba ashaje gute. Izi ngufu n'ubushake bwo kurinda abana gutya bisangiye n'inyamaswa nyinshi, ntabwo ari abantu gusa. Umwana yabyaye umubiri we urimo utemberamo uturumyangingo tw'indangasano tw'umubyeyi we, buri kimwe kabiri cy'umubyeyi we. Bivuze ko niba urera abana babiri wabyaye wabigereranya nk'aho wowe ubwawe ukifata uko wakabaye, ugahereza ubuzima bw'abandi bantu babiri bazabamo mu gihe mu kindi bindi bisekuru. Impamvu abantu babyara ni uko baba bashaka kuzabaho iteka ryose. Abana wabyaye n'ubuzima bwawe washyize mu bandi bantu kugira ngo bazabe wowe utakiriho. Ugushaka kubaho iteka ryose nibyo biha abantu ubushake bwo guha abantu kubyara, uretse kubita ibitekerezo kenshi. Impamvu uzajya kumva ijambo ubanza ijambo ngo kusinye cyangwa uca umuryango. Hari ubwoko bw'injangwe zitwa Fluxe zikunda abana bazo bato cyane. Mu mashyamba zirangwa no mu kujya ahirengeye zikazamura amajosi yazo, aho zishobora kuba zarebwa ahantu harehare mu ntera, ubundi zikitegereza muri iyo ntera zireba niba ari
ntacyo biri butware. Ibi ubwabyo no gushyira ubuzima mu kaga, kubera ko gushyira ku karubanda zireba hari inyamaswa zayihiga. Iyo nyamaswa nayo ishobora kuba yahita zibona kandi bitari gushoboka. Uku kwishyira mu kaga birumvikana cyane ko kwishyira mu kaga birumvikana cyane kubera ko mu itsinda haba harimo nyina w'abana, se wabo, na ba nyirarume, na babyara babo, na ba nyaserenge. Kubarinda birumvikana kubera ko mwishywa n'inyamaswa runaka no mu nda arimo abafite kimwe cya kane cy'urugomangingo indangasano twa nyirarume, nyirasenge n'abandi. Abana b'ubuvandimwe bawe bafite kimwe cya kane cy'amaraso yawe. Kubura uwo mwana ni ukubura kimwe cya kane cy'uturemangingo dusa neza neza n'utwawe. Kumwitaho bijya kubera nko kwita ku mwana wawe bwite. Ku nyamaswa isangiye n'indi nyamaswa. Niyo mpamvu mu muryango urukundo abantu bakunda b'abavandimwe kuri se na nyina ruruta urwo bakunda na babyara babo cyangwa se bitwa babo. Abazi cyane iby'imibanire bagerageje gukora amagerageza yo guhindura ibinyiro, ibi ngibi bafashe umusaza n'umukecuru n'abana babiri n'abuzukuru bane. Kuko buri mwana yabyaye abana babiri, abo bantu babiri bose uko bakabaye ari umunani bafitanye isano. Harimo ababyeyi, harimo abuzukuru, harimo ababyara, harimo ba nyirasenge, harimo abishwa, harimo ba nyirarume n'abayisenge neza. Abashakashatsi bafashe indobo yuzuye amazi aho umwe muri abo bantu umunani bari aho ngaho agafunga umutwe, agafunga kubishyura umutwe mu mazi yafunze umwuka. Iyo yakwibuza kwibiza umutwe muri ako kanya yategamo umuntu umwe ugiye kubikorera kugira ngo uwo muntu aze kubasha guhabwa amafaranga agana n'uw'umwanya yatakaje. Iki ni igipimo cyiza cyo gupima urukundo abantu muri uyu muryango bakundanamo. Umusaza uruta abandi muri iyo miryango yabashije kujya abishwa afunga umwuka abikorera umwe mu buzukuru. Uyu musaza n'umwuzukuru we basangiye kimwe cya kane cy'uturemangingo isano. Yafashije gufunga umwuka mu gihe cy'abasegonda 16 abikorera uwo mwuzukuru. Bamusabye gufunga umwuka abikorera buri umwe mu bana be bari aho babiri. Kubw'umwana we umwe yabashije gufungura umwuka mu gihe cy'abasegonda 22 ku kundi. Bashije gufunga umwuka ku gihe cy'amasegonda 21. Ukugira n'isano na rimwe ya hafi ku muntu uri ku mubiri wawe gusunikira ko wamwitangira kurusha uko isano yagiye igabanuka. Uwagusaba gufunga umwuka wawe ubikorera ngiye utazi shuru no gutema n'amasegonda 10. Ariko bakubwiye ngo ufunga umwuka ureke guhumeka, numa y'igihe kinini turaho umubyeyi wawe ikintu amafaranga. Ntiwamenye ko umubiri ubigenze, ariko ushobora no kumira umunota urenga. Niyo mpamvu utanyanditse n'ahandi hose aho gukandika nko muri banki ukandika abo bari umuntu cyangwa umuvandimwe wawe. Ku bantu inshuro nyinshi bigize kugufasha, umubiri wabo witoranyiriza bakwiye gufasha muri ako kanya cyane cyangwa mbere y'abandi bitewe n'ingano y'isano bafitanye. Uwo mubiri utiriwe n'ibitekerezo wowe ufata iki cyemezo mu buryo bwihuse cyane. Usibye ko hari imiryango ibi biri aho ngaho itagaragara kandi ikenewe. Ikinyejana cya 15 mu Bwongereza ibikomangoma bibiri byavuye bifite ibara ikintu kimwe. Umuhungu wa gatatu w'umwami Edouard na murumuna we na barumuna be barwanye bapfa ku butegetsi. Indi ugomba gusimbura se ku butegetsi. Iyi ntambara bayise Près de Bouillose. Intambara y'indabo ebyiri, kubera ko imwe muri abo ngaba muri izi ngabo yari ifite ikirango ku nzu, kimwe gifite umweru ahandi gifite umutuku. Irondore hari umunara wiswe umunara wa Rondore. Aha niho habereye inyicarubozo n'ubwicanyi bukomeye mu gihe cy'ibinyejana by'imyaka. Abicanaga bari abantu bo mu muryango umwe bapfaga ubutegetsi. Abantu 24 baruguye muri iyi ntambara bitewe n'uko ubwami busimburana muri uyu muryango bifitanye isano na hafi n'umwami uriho, akaba ari urusha abandi amahirwe yo kwima ingoma mbere. Muri iyo ntambara kwica uwo mufitanye isano ya hafi ni uburyo bwiza.
ikigereranyo cya bimwe twavuga mu kanya by'uko mufitanye isano ari ukundi kurusha abandi. Nko muri iyi ntambara, umwe mu bikomangoma witwaga Charles Parisien yishwe ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri 1948, yishwe na mukuru we Edouard wa kane. Yaje no kuba umwami, amwica amurushe mu ngunguru ya divayi. Inguru z'abavandimwe bica na hagati yabo, ababyeyi babo bica abana, ntabwo ari nziza cyane. Nijye kuri internet baza kuhavuga uvuye usoma inkuru zirenze imwe. Birebana n'ibinyabuzima, kwica umuvandimwe wawe bigomba kuba ari kimwe mu bintu bibaho bibi. Iyo bivuze ko umuvandimwe ari musangiye kimwe cya kabiri cy'uturemangingo ndangasano, ni kimwe no kwica umwana. Niyo mpamvu babyise kwikura mu nda. Birumvikana gukunda no kwitangira abandi bo mu muryango wawe ni ibintu buri muntu wese yakora, kandi ari izindi mpamvu. Gusa rimwe na rimwe hari igihe biba abantu ko abantu biranga bakitangira inshuti. Umusirikare bibaho kuko ko iyo wavuye mu rugamba ari ubuzima bwo mu kaga kugira ngo arakora abandi. Niyo mpamvu habaho imidari y'ishimwe yo kuri gihe. Niyo mpamvu habaho intwari. Hari abashakashatsi bamaze kubona impamvu abantu bagira ubushobozi bwo gufasha no kwitangira inshuti ndetse n'abandi bantu basangiye ubuzima. Gusa iki gisubizo bacyonye nyuma y'iminsi ngahe WhatsApp ntayiriho. Mu mashyamba kimeza menshi yo ku isi habamo ubwoko bw'uducurama bwitwa Chausse-River Bambiere. Uducurama tuzwi ko kunyunyuza amaraso y'izindi nyamaswa. Utu ducurama ndetse n'abantu izo nyamaswa zonyine ku isi zihuriye ku mibereho imwe. Ntabwo ari imibereho yo gutungwa n'amaraso y'izindi nyamaswa, ahubwo zihuriye ku mibereho yo gufashanya hagati yazo. Iyo butangiye kwira, ubwo uducurama dusohoka tukajya gushakira ibyo kurya ndetse n'amaraso yo kunywa hirya no hino ndetse no mu ngo z'abantu. Ni ibiremwa by'umwijima kubera ko mu masaha y'ijoro ari bwo bisohoka, ni nako bisonza. N'amasura y'utu ducurama asanishwa n'ikibi. Ubuzima bwo gutungwa n'amaraso buraguye, kereka utu ducurama tuba tugomba gucya gushaka inyamaswa zisinziriye, zaba izo mu ishyamba cyangwa se amatungo yo mu ngo, tukanyunyuza amaraso. Macandwe utu ducurama abamo ikinya, karuma inyamaswa kakayitera ikinya ku buryo itababara, ubundi kakanyunyuza amaraso. Iyo bigeze nko mu rukerera mu masaha ya saa kumi za mu gitondo gutyo, igihe ababyuka kare muri twebwe baba bitegura kubyuka, utu ducurama tuba twitegura kujya gusubira mu buvumo cyangwa mu bitaho turara. Kamwe muri two kaba katangiye kubona. Hari utuba twahaze ndetse hari n'utuba tugiye gutera inzara kubera ko tutabonye inyamaswa isinziriye yo kunyunyuza. Utu ducurama tuvuta imibiri ikora ku muvuduko munini cyane iyo kamaze amasaha 49 katabonye amaraso. Kigeye ni ugupfa. Amasaha 48 niyo yashize karapfa nyine. Nk'ubwo natwe ubwacu tubizi, twize gufashanya. Nubwo dufite umuryango utabara imbabare n'imiryango nterankunga, tukagira n'ibihumbi by'abantu birirwa bagemura ibiribwa abantu bose bashonje. Utu ducurama natwe iyo tugeze aho dutaha mu rukerera kubera ko tubaho mu matsinda, twahaze duhuza iminwa n'iyitagize icyo tubona, ubundi tukagarura make mu maraso tuba twanyunyuje tukayiha twa turi tutagize ikintu na kimwe tubona. Imibereho y'itsinda ziyo muri aka gace k'uducurama, buri gacurama muri utungutu kaba karigeze kugirirwa neza muri ubu buryo nibura inshuro imwe mu buzima, ariyo mpamvu nta na kamwe kamwe gutanga ubwo bufasha. Twebwe abantu muri utu ducurama dutunzwe n'amaraso, ni twebwe ibinyabuzima byonyine bikaba bigiriye neza bikazamwituriyo neza. Ibintu byo kwitura neza reka tubivugeho. Twebwe abantu nta nyamaswa imwe iturusha ubugira neza. Kugira neza twanabishakiye izina, bifite isano no kuba umuntu ndetse nk'aho nta n'inyamaswa ishobora kuzakira ibitega. Twebwe benshi twumva ntacyo bidutwaye kuba waguriza umuntu amafaranga apfa kuba kubwiye ngo azayakwishyura, ariko bidatandukanye n'utu ducurama tunyunyuza amaraso inshuro nyinshi. Iyo dutanze dutegereje kwishyurwa cyangwa kwiturwa,
ariko kugira ubuntu babigomba kwishyurwa biba bigomba guhora kwishyura umuntu wabikoreye cyane abandi bantu cyane isi ubwayo ubwoko bwo kwirinda ko aba abantu birirwa bafasha abandi gusa badafashwa. Tekereza kera cyane abantu bagitunzwe n'ubuhige bakirya bavunitse cyane kugirira neza umuntu ntabwo nta kwitura byashirwa no kukwica kubera ko ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa byabaga bifite agaciro gakomeye cyane. Ikindi ni uko kutagirirwa neza nabyo byashoboraga kukwica. Tekereza umuntu wakutse amenyo yose muri kiriya gihe abandi bakamwihorera ntibamunombere cyangwa se umuntu wacitse amaguru muri kiriya gihe adashobora guhirika byashoboraga kuba urupfu. Ugira neza no gufashanya mu bantu ba kera byashoboye gutera imbere kugera ubwo natwe byatugezeho kubera ko buri wese muri twe yagiye amenya kugirira neza abandi kubera ko nawe yigeze kubaho neza. Niba ari uko byari bimeze kuva kera bivuze ko abantu bari bazi kumenya umuntu utitura ineza yagiriwe bityo bakaba babimuhanira. Twese tuzi kumenya umuntu uhabwa gusa wadatanga cyangwa umuntu utibuka ko twamuhaye igihe adafite icyo kutwishyura. Twahimbye uburyo agomba gukoresha kugira ngo atwereke ko twamufashije gushimira. Birebana no kwirinda no kurwanya ubugugu bituma kuva tutukira abana bato. Hari abashakashatsi babikozemo amagerageza babikorera ku bana bafite imyaka iri hagati y'irindwi n'umunani babahaye shokora icumi ariko mu bana batanu umwe akaba ari uhabwa shokora icumi bakamubwira ngo agabane na bagenzi be begeranye ariko amuhize ashatse ntashaka bagabane banganye cyangwa ntashaka amuhe imwe cyangwa ibiri gusa hariho umutego w'uko naha mugenzi we izamuhaye akazigaya akazanga wenda kubera ko ari nkeya bose bari buzamburwe. Icya mbere abana bose ba uko ari icumi barindiriye ngo bagane na bagenzi bo nta n'umwe wahaye izimi na mugenzi w'isigana nk'aho uzu yatwaye yibuze ngo bagabanye bangane. Watanze nyinshi yatanze eshatu abazihawe bose barazigaye kubera ko bari bazi ko nibazanga naho ndi babahaye nkeya ari buzibure. Basanze nk'igikorwa cyo guhana umuntu wagaragaje ubugugu n'ubusambo. Ibi ni byo dukorera abantu b'ibisambo. Uyu muryango ufite ukuntu bahana gusa nanone bisa nk'ibigaragaza yuko benshi muri twebwe bagira ubuntu cyangwa bagafasha bategereje kwishyurwa. Ntabwo buri gihe wowe ugomba kwishyurwa n'uwo wahaye ahubwo hari n'ugutekereza kuzishyurwa n'impano cyangwa abandi bantu bakakwishyura nyine kubera ko ineza gukurikiranye. Ibi biri mu bituma abantu babana neza. Turabizi neza ko udafasha abandi tumushakira igihano kandi turabizi neza ko ufasha abandi nawe yiturwa. Imwe mu mpamvu abantu bagira neza igihe cyose uzatsitara ukikubita hasi hari abazakubwira ngo ukomera bakanakwegura yewe kenshi nabiguze abo bazi. Iyo ubonye umuntu uri kubabara kenshi bumva ubwo wari umeze nk'umuntu uri kumwumva. Iyi ni indi mpamvu ituma abantu bafashanya. Iyo ubonye umushonji ufite ubushobozi bwo kuvuza muri iki kintu ukumva ukuntu inzara iryana. Abazi cyane iby'ubwonko bazi uburyo ubwonko bwa buri wese ufite ubushobozi bwo gukurikira abandi bantu. Igice cy'ubwonko kimwe gituma abantu bigana nicyo gituma abantu bagira impuhwe. Umwe muri twebwe harimo itsinda ry'utunyangingo twitwa mihane howari. Icyo dukora ni uko buri gihe iyo ubonye umuntu uri gukora igikorwa runaka utwo tunyangingo nawe tujya dutangira kugusunikira kugikora. Niyo mpamvu iyo ubonye umuntu yayura nawe uhita wayura utabitekereje utabigize n'uruhare. Hari n'abantu babona umuntu agiye kwihagarika nabo bagahita babishaka. Niyo mpamvu hari abantu uzereka ibyo kurya biryoshye bagahita bakubwira ngo urimo urabatera inzara. Izi ni intamarame nimero mimeho mimuwari bituma hari abantu bamwe bahayebereye impanuka bagafunga amaso ntibarebe abantu bakomeretse. Niyo mpamvu hari abantu bateba abantu bapfuye cyangwa ngo barebe filimu ziteye ubwoba. Niyo mpamvu abantu babona umuntu nko guseka nabo bakaba baseka kandi batazi icyo ari guseka neza cyangwa babona umuntu arira bakumva nabo bagahinda karashe kubera ko batazi utwo tunyangingo dufite ubushobozi bwo kugera mu mwanya runaka muri kubona. Ibi niyo bisunikira abantu benshi kubera ko iyo abonye umuntu ushonje umubiri wihita umwumvisha ko ari we ushonje cyangwa atazigira asonza naramuka agaburiye umusonzi. Imbaraga zituma umuntu afata umubiri mu bugabo w'umuntu niba yishimye cyangwa atishimye
nazo zituma abantu bafashanya cyangwa bahemukirana, nazo zituma abatuye isi babana uko babana uyu munsi. Nansurira iki kiganiro nkubwira ngo uzahuriye mu biganiro by'irindwi n'ubutaha. Ciao ciao.